Nitwa Nkusi Aime Karim abandi umutoza wa APR basket. Basket narayikinnye cyane ko numukino urebye najemo mva muri volley. Oh, navaga mu rugo ngiye gukina volley njya kuri Rafiki. Nkakina volley namara gukina kuko twakinaga ibintu byo kuvananamo. Noneho navagamo nkahita njya muri basket. Noneho interscolaire mentescore nakinaga basket. Niho umutoza wari wa APR witwa Karambizi Inosa ubwo yaje arambwira ushobora kuza ukajya ukora imyitozo na APR. Numva ko ari ibintu by'agaciro kubera ko nta yindi ekipe yigeze inyegera yaba muri volley yaba muri basket. Nagiye muri APR mbona APR ari ikipe itwara ibikombe. Nanjye ubwo naje nyine mfite iyo nyota yo kuzaba umukinnyi nkatwara ibikombe. Icyo nifuzaga njyewe muri kariyeri yanjye ni uko numvaga nzahagarika maze gukina turunwa zose zikinwa muri Afurika. Kandi nabigezeho. Iya nyuma nakinnye yari All African Game. So mu gutoza byari ibintu byasaga nk'aho nkunda kuko nkiga no muri secondaire naratozaga. Ni ibintu urebye nakugiye nkuriramo buhoro buhoro. Nk'umuntu wakinnye ubuze imvune z'abakinnyi ubuze umukinnyi wananiwe uko aba ameze ubuze umwitozo umukinnyi ashobora gukora kugira ngo agere ku rwego runaka ubuze icyo ushobora gukora kugira ngo utsinde match. Umutoza wa mbere mvuga ko njyewe yamfashije ni uwanzanye muri basket amvanye aho narindi muri volley yari Karambizi Inosa. Undi mutoza wamfashije nkaba uwo ndiwe kugeza n'uyu munsi ni Cliff. APR tumaze imyaka myinshi tudatwara igikombe tutagera ku mukino wa nyuma wa playoffs. Numva dutwaye igikombe cya shampiyona tukaba tugeze ku ntego yacu kuko nicyo kintu twa mbere twifuza. So muri ibi bihe byaguma mu rugo kubera iyi Covid ngerageza guhura n'abakinnyi nkabakoresha ama exercice. Mfata umukinnyi umwe nkamukoresha exercice kuva mu gitondo kugeza saa munani ubwo abakinnyi benshi mba nahuye nawe buri munsi. Turashaka gukina bar kandi birashoboka. Ndahamya ko umwaka utaha tuzakina bar kandi numva tuzabigeraho.